Reka twongere tubasuze tubifurize igitondo cyiza kuri mwe mwese mutwumva amasaha mu gitondo igicamusi cyiza kuri mwe mwese mutwumva mu masaha ya nyuma ya saa sita umugoroba mwiza kandi kuri mwe mwese mutwumva amasaha y'umugoroba biraza guterwa naho mutwumva muherereye nuko ingengabihe yaho ihagaze turi mu gitondo cyo ku munsi wo kuwa gatanu turi tariki 19 z'ukwezi kwa karindwi umwaka w'2024 Nubundi rero nk'ibisanzwe tukaba tugarutse makuru agezweho akaba rero ari amakuru ibikomeje kubera muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ni mu ntambara ikomeye cyane ikomeje guhanganisha M23 ndetse n'igisirikare cya leta Kongo FARDC nyemera rero nguhe ikaze wowe rwose utwumva uri ku mugabane wa Afurika uri wowe utwumva ku mugabane wa Amerika utwumva uri ku mugabane w'Uburayi ndetse no ku mugabane wa Aziya Muri studio rero nubundi nk'ibisanzwe nk'uko mibona ndi na sinamakosa waramutse neza. Bwakereza fighter. Komera cyane. Meze neza cyane. Nta gutinda rero nta guca ku ruhande reka duhite dutangira amakuru yacu ubwo ariko tunifurize ijuma nziza abamizirima nk'uko rwose bisanzwe. Amakuru yacu rero munyemere nubundi duhere hano muri iki gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Duhere kuri zingabo za Sadeke. Zaje mu mirwano rwose by'umwihariko muri iki gihugu cya South Africa ingabo z'igihugu cya South Africa izi ngabo rero rwose zikaba zaraje ziturutse mu gihugu cya South Africa mu gihugu cyabo zije guhangana n'umutwe wa 23 mu rwego rwa Sadeke gusa ubutumwa bukaba bwariswe ngo ni Samidi Yarasi nyuma rero yuko izi ngabo zikomeje gukubitwa inshuro nk'uko twagiye tubibatangariza Murabizi ko rwose zikubitwa inshuro zikubitwa amajyana maza kugeza nubwo umuhanzi wo muri iki gihugu Koffi Olomide umuhanzwe uzwi ukunzwe cyane yavuze ati iki gisirikare rwose nta mirwano kirimo ibiri kubaho ubwo nukubakubita inshi ku matama nukubakubita nta mirwano Ibi rero bikaba byakomeje kugenda bitutumba bigaragaza rwose ko ibintu bitari buze kuborohera biza gutuma rero rwose n'umusirikare wa Samidi Yarasi nawe cyangwa se wawa wa Afrika y'epfo avuga ati General Sultan Makenga nyaboneka hagarika kutwicira abasirikare naho zero nganira na bamwe mu byukuri mu bakurikiranira hafi iby'intambara irimo irabera muri burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo hari abenshi banajya baganira yewe n'intare zasarangwe cyangwa se n'abasirikare ba M23 mu bisubizo rero babashe gusubiza uyu musirikare bamubajije bati ese aba basirikare babakubita babasanze aho bari mu birindiro byabo ese babasanze muri South Africa ese aba basirikare ntabwo ari bo basetinze drone yo mu bwoko bwa CH-4 ikazamuka ikajya kurasa muri kicanga igahitana Afande Castro iyi drone ntabwo ariyo yarashe nubwo imana akinze akaboko koloneli bahati mu byukuri iyi drone ntabwo ariyo yasetinzwe hariya munce za hano muri za Minova ntabwo ariyo bayisetinze ikajya kurasa abaturage hariya ikabakoramo musiri igakora masakre ese ubusesenguzi batanze ni bwishi cyane bugaragaza ko hari impamvu ishoboka ndetse ko binabaye ngombwa uwitwa Sultan Makenga General Sultan Makenga yabasanga ubwo no mu birindiro byabo naho akahaba kubitira sina makosa ibi impamvu bigarutse namwe bakunze Gen Official nuko burya ibintu byasubiye urudubi muri iki gihugu cya South Africa ibintu byamaze gusubirira urudubi uyu musirikare asa n'uworoso wabyukaga kuko ya miryango itegamiye kuri leta hari amashyaka menshi ategamiye kuri leta ari muri South Africa amenshi rero bo bita abawopoza abawopoza urakoze cyane bakaba bavuze bati izi ngabo za South Africa bzive hano muri iki gihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo
kuko ngo imirwanire yo muri iminsi ni imirwanire iri hejuru ihambaye ku buryo kubijyanye na technology kandi ngo iki gihugu cya South Africa nta technology kigira urumva ngo buri ngo imirwanire yabo iri hasi ntabwo imyitozo yabo iri hasi cyane bijyanye n'umuvuduko M23 iri kurwaniraho ntago ba bashobora kuba bakwihanganira umuvuduko bese nta nta kuresista bafite kuba barwanana n'uyu muvuduko M23 ifite ku buryo bashobora kuba bahanganira baravuga bati rero ikiriho nuko izi ngabo mu byukuri za South Africa urumva bazivana ku rugamba zigasubira muri South Africa urumva ariko nanjye mbona aricyo cyakagombye kuba cyiza kurusha uko bakagombye kuvuga ngo barohereza izindi zize kurwana kuko niyo barazohereza nta kidasanzwe ziraza gukora kuko ngo barareba M23 bagasanga ibarusha byose si namakosa ngo iyi ntambara iri kubera hano muri uburasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Congo ngo ni intambara irimo ikoranabuhanga ryo ku rwego rwo hejuru kandi ngo ibyo South Africa zirangabo zabo ntabwo zabitojwe ni ukuri manganya hari aba bari kuri manganya bari kubesha FARDC urabizi ko bari kuvuga ngo nitwe turi bujya muri mu bya atirari bagashaka ibintu by'ibiro hariya bakicarana udu computer nk'uko natwe twicaranye za machine bakikoreshwamo babeshabesha ngo bari mu gukora na buhanga ukuntu tubigenza ngo dukuntu byisettingwa bagenda babeshabesha aha baba bari bababwije ukuri cyangwa se uyu mugabo yabaraburije yababwiye ati ni ukuri manganya izi ngabo nizitahe ntakoranabuhanga bize imyitozo yabo iri muri analoge ukurikije imirwa intambara iri kubera hari n'uburyo M23 iri kubatakamo uburyo ki irimo kubakoramo umusiri ari gato nasubira inyuma tuzi ko kuba iyi abasirikare ba South Africa urumva ndaraho na mu bwoko bita abazulu urumva ngo ntabwo buriya bari abatu batumvikana n'ubutegetsi buriho cyangwa se bari abahopoza bahari ngo ntabwo bishimiye kuza kw'ingabo za South Africa muri Congo kuko ngo barababaza gatese ibyiranirwa n'ubundi birabareba ubundi ngo Sadeke ubundi mu bintu bihari nuko Sadeke ngo yakagombye kugitabara ari igihugu gitewe n'ikindi urumva ariko igihe ari umutwe wo mu gihugu ubundi ngo ntabwo Sadeke yakagombye kuba yakwijandika muri ibi bikorwa byo kuza gutabara aba bagabo rose n'amakosa bamuze bati ntabwo bo baravuga bati ntabwo tubyumva neza ukuntu Sadeke yaje kurwana ati kuko iyo iza kuba ifite impuwe zo kuvuga ngo igiye gukora muri Sadeke abagabo bavuze ati ari byo na za Angola zakabaye zaraje cyane rwose izi za Zimbabwe izi za ibiziza ibyo bihugu byose urimo uravuga byose bikabyaraje kuko ngo ni nabyo bifite imbibi zegeranye n'iziki gihugu cya Congo ariko ngo ntabwo byigeze biza se urabona ngo iki gihugu cya Congo kiri mu bihugu nibura kubera kuba kinini ibihugu 9 bigikozeho ibihugu 9 ibihugu ro biri muri Sadeke ibyinshi bikoze kuri iki gihugu cya Congo rero ngo byinshi ngo ntabwo byigeze biza byari kuzabije ubundi kufayita tuzi uko nka Mohamed Sadeke Sadeke itabara igihugu cyatewe n'ikindi wenda ni urugero nk'ubu Rwanda rugatera Congo urumva umuryango wa Sadeke wemererwa kuba waza ugafasha Congo bitewe uko ni igihugu cyagize ute cyateye ikindi ariko gute umutwe wo mu gihugu kuba ngo waza hari bitumvikanaho na leta ihari hago Sadeke igomba kuza kuba yabyivangamo kuko ngo bose nabene gihugu urumva bose nabene gihugu bitandukanye Breganiya yase urumva niye yase n'amahamu igenderaho nayo ngo nabantu ni umuryango ugarura amahoro mu karere kahantu hari iki hari umutekano muke bitandukanye nuko gisegeti yumvishaga yuko yase yari igiyeyo igiye kugira ute igiye kumufasha kurwana nyamara ari yari igiye kumufasha kugira ute kugarura amahoro urumva ubwo rero muvandimwe rwose nge mbona yuko ibyo barimo ni ibintu rwose bifite ishingiro kuko ntabwo byari bikwiriye yuko aba South Africa baza gushira muri Congo nyamara imirwa ibi kubera muri Congo ari ibyo abenegihugu bakagombye kwicara bakabikemura mu buryo bwa diplomasi bitanyuriye mu ntambara ya ubwo rero icyo mugomba kumenya nuko aba bagabo rwose ntabwo ari buze korohera Perezida Cyril Ramaphosa wa South Africa dore ko barimo baravuga bati
izi ngabo rwose ntabwo zifite imirwanire ku rwego rwo hejuru, kandi ngo izi nyeshamba za M23 ziri kurwanisha tekinoloji yo ku rwego rwo hejuru, aho ngo ziri gukoresha indege zitagira abapilote. Akavuga ati rero, bakavuga bati rero izi ngabo za South Africa, ati rwose nta nubwo ari n'ibintu rwose byo guca ku ruhande, bazivane hariya muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo zisubireyo, ngo bitaraba nabi. Sina makosa uyu mugabo aba basesenguzi cyangwa se abanyepolitike bahara muri South Africa babivuze bagaragaza ko ukurikije uburyo aya magambo bayatangajemo babivuze bavuga ko bishoboka cyane kuba ngo hari intambara igiye kuba ndetse ikomeye, bityo bakabasa bagasira amafoza ko ngo babakura hariya muri kiriya gihugu iyi ntambara itaraza rono ngo M23 ibakoremo umusiri nono ibamare burundu. Ibi bintu mbisubiremo uyu irishaka ryavuze ngo bitarakomera bitaraba nabi inyuma y'iste self imyiteguro irimo iraba hari irimo iragenda itegurwa hazapfa umuntu yewa ntekereza ko M23 n'irimo iragenda ifata ututuntu tw'uduce tw'uducuduce iraje none imiji igenda ikuramo imiji ku mugi ikuramo imiji ibintu bizabimeze nabi. Ibaze nawe M23 niba izingabo za Sadeke tuzi ko zihina hano muri mu mugi wa Goma tukatuzi ko zihina hano muri site Kivu za Bukavu ahantu M23 nihagera yahatatse ngaho none umbwira ngo izingabo umugari kare mpamva arabati zikuru hakirikare bitaraba nabi kuko bigiye kumera nabi. Izingabo none zizajya hehe? Zizaza mu Rwanda zimeze nk'abana barimo bararira je bikomanze kugatuza bati nabahati twari tumurangije ndabyibuka bazare no bagiye kuri za rezo sosiyo bati twa yacitse amaguru n'ubundi ntazabaho ari guhumeka kanyuma abandi bati namaboko byose nta kintu azapfa yimariye ubu byarangiye. Icyo gihe itangazo ry'umujinya ryahise risohoka riturutse kwa Laurence Kanyuka n'umujinya mwinshi ravuga iti nibyo koko mwabikoze atari ko none tugiye kubereka icyo turi cyo. Icyo gihe nibwo M23 yese ivuga iti none tugiye kubereka icyo turi cyo, nibwo twatangiye kumva noneho M23 iri kubamanukamo n'imuhumo nkumva za operation zidasanzwe itangira kugurutsa drone. Sera makosi nakubwiye ngo hano mubambiro aha mubambiro bya bifaro M23 twika buri iba yakoresheje ikoranabuhanga ni drone iba yohereje indege zitagira abapilote. Abasadeke bicaye mu bifaro arimo bunamye bahenye rwose ngo bari mu mashini ngo bari gucekinga bari kwiga za mapu drone ikabashwanyaguza. Drone intambara irimo ibintu bijyanye n'ikoranabuhanga byo ku rwego rwo hejuru ku buryo aba bagabo bavugaga babwiraga South Africa kugarura mu by'ukuri izi ngabo bagezana baramubwira bati tugendeye no ku ngengo y'imari ijya mu gisirikare n'urugamba murimo murarwana hano muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ni ibintu bizatwara amafaranga menshi kuko ngo ingengo y'imari bitewe nabo bahanganye nabo imbaraga bafite ngo ni ibintu byazabasaba kongera bije mu gisirikare. Urumva ibintu bigiye gutumiza ingabo ziri buze kuvayo ngo bitewe uburyo ki abo bahanganye nabo bafite imbaraga umva yewa nabo barakubwira bati tuzi neza ko FARDC irwana iri kumwe n'inyeshamba za FDLR abazarendo n'indi mitwe myinshi hakarimo ingabo z'abarundi hakaba harimo n'ingabo z'abamiliseneri ariko akavuga ati dukurikije abo duhanganye nabo cyangwa se abo bahanganye nabo hano muri Congo uburyo ki ari abahanga ndetse n'uburyo bazi kurwana n'ikoranabuhanga n'ikintu urwego bariho ati ni ibintu bizatuma tubiba ngombwa ko twongera bije ku bijyanye n'igisirikare kugira ngo nibura tubone intwaro zigezweho zo kuba zo gukoresha kuko ngo burya ngo ari no gukoresha intwaro zishaje aba South Africa ari gukoresha intwaro zitagezweho kandi bazifite isoko ryazo aha wasanga ryarashaje urumva wasanga ryarashaje zarashaje zitagikora ngo bizabasaba gukoresha andi mafaranga mu gisirikare ngo ibyo byose ni igihombo South Africa izaba iri kwikubitaho itazi ngo izakigaruriza he bityo no bavuze bati sira mafozi tanga go ahead izi ngabo zigaruke
ati iyo sauza iyo Sadeke iza kuba yose yaragize impuwe ibihugu nka za Angola bihuje imbibi n'iki gihugu cya Congo twakumvisha byarohereje abasirikare kuko ngo imbibi zirarebana gutyaho neza neza mbese imipaka ni minini cyane nk'u Rwanda ariko biri turame bimeze gutya banze kubyivanga na Rwanda banze kubyivanga ubwo rero sina amakosa ibyo ntago biri buze koroha sira mafozi amerewe nabi ntibize kugutangaza wumvishe muri South Africa hatangiye imyigaragambyo ya fayita nawe bashobora kuba imyigaragambyo vuze ko sira mafoza nawe yicari ntibishyushye bitewe n'abasirikare yohereje ariko akabohereza muri Congo bitavugwaho rumwe n'abagwanya ubutegetsi bwa South Africa ubwo bivuze iki bivuze ko naho rwose umwuka mubi ugiye gutangira gututumba dushobora kumva ibintu bigiye bitandukanye biri kubera hara muri Afrika ipfo bitewe n'abasirikare ba South Africa bari ku butaka bwa Congo bitewe n'uburyo bariyo ariko harimo abatabyumva cyangwa se abatemera yuko bakagombye kuba bariyo ubwo rero ubwo dutegereje yuko wenda hari cyo aramafoza araza gukora kugira ngo wenda ibi bintu ajye icyabikoraho abacyure cyangwa se abarekereyo nkuko uyu musirikare we yavuze ngo rwose ngo nimba M23 idaretse kuba yarwanya abasirikare ba South Africa cyangwa se kubica bashobora kubona imbaraga zidasanzwe ziturutse muri South Africa ariko nkabona ko ibyo ni ryatera ubwoba nyine ryatera ubwoba ni bya bikangisho nuko M23 kubyibyo ngibyo nayo ntacyo yabivuga kuko irabona yuko ibyo barimo ni umukino batazi ibyo bakina ibyari byo bundi M23 akagombye kuvata ese muravuga ngo turi kubica turi kubicira hehe ubundi cyo baje kutwendereza nuko nyine yitaragira ikitangaza ariko umve yuko nyine muri Afrika y'epfo naho ntabwo bari gucana waka muri rusange ya ubwo rero izo ngabo reka tuze kureba turakomeza kubibakurikiranira ibiri kubera hariya turakomeza kubibakurikiranira muri rusange sera makatubwire imirwano muri iki gitondo irimo irabera hehe hano mu nce za Masisi muri Masisi duhere muri Rubero duhere muri Rubero nta kibazo aha muri Rubero n'antu bita kamande rwose iyi kamande ahanerere fayita nibura ni hagati y'ibirometero 42 kugira ngo ubuvuye ahantu bita Matembe ahantu M23 yicaye bura ahantu Matembe M23 irahicaye ngafite nibirindiro bikomeye cyane kugira ngo barinde iza Kayina urumva kugira ngo FRDC ndetse n'abambari bayo batabasha kuba bayinjiramo urumva uyu muvandimwe ninde ni Kabido urumva numwo bita no bita umuvandimwe ni ndamwita nde bamwita Bauma urumva abo kwa Bauma nabo kwa Kabido ngo bakaba basubiranye mu bakabarwanye rwose intambara ikabafashe indi sura aba bantu ngo bakabarwanye bari gupfa ibijyanye n'imari ziri muri ibi bice urumva rwose ngo harukuntu bari kujya bagira gutya umwe akajya gucukura n'undi akajya gucukura bigatuma basubiranamo ngo bikaba bishobora korohereza abana abaturage babivugaga bari mwa biri abice ngo bikaba bishobora korohereza nibura abasirikare ba M23 rugamba bitewe nuko abo bari kurwana nabo noneho batangiye gusubiranamo ubwabo izimayimayi rero ngo ikintu ziri gupfa n'ibi bintu bijyanye n'amafaranga biri muri ibi bice ngo hari ukuntu nyine bagenda bacukura amabuye y'agaciro mu binyangara cyangwa se mu birombe bimwe na bimwe noneho hakaba harimo ubwumvikane buke bw'umugabo bita Kabido ndetse n'uwo bita Bauma aba bose ariko akaba ari abamayimayi urumva ubwo abamayimayi rero bakaba bavuga ati ese none ko turi gusubiranamo kandi umwanzi dufite ari M23 ese biraza kudukundira abaturage bakavuga ati ahubwo byaba bibaye byiza baramutse basubiranyemo kuko nibura M23 yazajya kugera ahangaha Kamande urumva nibura urumva haracyari mu rugendo kuko kuva Matembe ujya Kamande nimba ashobora kuba harimo ibirometero 40 urumva burya harimo urugendo harimo urugendo ubwo M23 ariko bakavuga ngo byaba bigiye kuyorohera kuko nibura batangiye gushwara bagasubiranamo twumvise ko n'abazarendo bari hano za Butembo na zo zasubiranye mu FARDC urumva ndetse ziri kwirukanka kuri babagande baje muri ya operation bise shuja bishobora kumara iki kuri M23 bishobora kuyongerera imbaraga kuko ngo ishobora kuzagera muri ibi bice
iyi mitwe isa nkaho yamaze kumarana cyangwa se isa naho yamaze gucana intege mu buryo bw'intambara kuko bari kurwana umusubirizo mu gitondo na nimugoroba ngoro M23 urukumva ko muri ibi bice nabyo itangiye kuba yagira iki itangiye kuba yabona aho ishobora kuba yamenerana bitewe nuko izimayimayi nimba mu gice zirimo aha za kamande zitangiye gusubiranamo rubero ikaba wazana ndo gusubiranamo na FRDC bivuze iki bivuze ko M23 zishobora kuba ari inyungu zayo kuba abantu batangiye gusubiranamo ndetse bakaba bari kurasana ng'imirwano akaba ari imirwano yari ikomeye cyane yahuzaga uyu Kabido ndetse n'Ubauma ngo hakaba haje kupfa n'abagera muri 16 ku mpande zombi nubwo bose bari abamayimayi nyine usanga gutandukanya urwatsi n'ururo biba bigoranye rumva ubwo rero turaza kubikurikirana turebe ngo abagabo bari ese baraza kwihuza ese bashobora kuba bakomeza kurwana bapfa ibijyanye n'imitungo dore buryo ngo ibyo bapfa n'imitungo nta kindi bapfa usanga bose ari bamwe icyama ari kimwe ariko bitewe n'imitungo ugasanga ntabwo ari kugenda bumvikana rimwe na rimwe ugasanga habayeho kurasana abasirikare babo cyangwa se abambari babo ugasanga bagiye bagwa muri mirwano fighter hanyuma muri Masisi ho rero bimeze bite tubwire naho nagace naho karamukemo imirwano territoire yaramukemo imirwano Masisi ho biracyari Masisi rwose yabaye Masisi M23 nta kuryama yakomeje ko accelerera cyangwa se yakomeje rwose gufata kongera vitense riko navuga none hano za kinyana rwose ibintu riko akorera nico bita rwose amasuku gose kugenda ishakisha na babandi bagiye munsi na babandi bagiye guteka za kanyangiyo hasi mu ruzini babandi bagiye bajya kwisha mu mirima y'imihoko bose ri kugenda riko bashakisha ni nyuma yuko rwose ho nababye ubitanyeganyega uyu ari umukuru wa hari yabamaze kumufata mpiri rwose bamufata amateka uyu ari kugenda muhata ibibazo mu byate se bimeze bitemeze bite naho genda bakwita operation y'ukuntu bapangaga kugira ngo bazabarwanye aha rero habyukira imirwano ikomeye cyane ni nyuma yuko M23 yageze muri ibi bice byamenyeshwa ituzi yuko yataka ariko yamara kubiruka ikaba yasubira inyuma hano gusubira inyuma rwose ntago ibikozwa ahubwo icyo ikozwa ni ugukomeza kwataka igakomeza kugenda ifata ibice bimwe na bimwe aha rero urumva yuko zagahira yaraharenze ubu ngubu iri ahangaza zabuhimba niyo rwose iri muri iyo misozi ya zabuhimba manuka za kinyana iri kugenda ikora amasuku rwose muri ubwo busozi bwose igenda yegeranya babye ati nyaboneka nimuze tubaforome cyangwa se mwibera abaturage dore ko twebwe n'abasirikare rwose abasirikare tubafite tutagishakisha abazarendo rwose ubungubu bari guhigishwa uruhindu mwabira bice amasasu ni menshi cyane nuvuga ngo uwo bita Mike Jean ndetse n'uwo bita Aigle Rouge ewane n'uwo bita Jean Marie ubungubu bari guhigwa ubukware rero sinzi ngo barabashyikiriza he nibamara kubarenza iyo ngiyo rwose bakubitiyo hasi sinzi ngo se bazarekura intwaro se bazakomeza kuba abaturage bihishahisha ngo dutegereze turebe ngo imasesiniramo kivuyemo ese hazakurikiraho iki njye muri kizakurikiraho ari ukujya none bagenda bashakisha na wa wundi wagiye wihishahisha nawe akaba yajya ahagaragara nyuma yuko imirwano nibura yaba isa naho igeze ku musozo dore fayita yuko M23 yamaze kumenya yuko aba bantu ngo bigira abaturage wenda ni urugero nababwiye yuko abari baraturutse ari azabweru ababaga bweru bigize abaturage M23 irakomeza irakiserera naho uburyo bo basigaye urumva iki kintu bamwe bigize abaturage bagasigara none bamara kumenya ko M23 yakomeje kwakiserera agiye imbere bakongera bagafata intwaro bagasubira hahandi yavuye bagahita basubira kongera kujya kwiba bakajya oya nta nubwo ari no gukaba yajya nukwiba basubira inyuma bakajya kwiba aho M23 yaturutse ubwo bigasaba ko M23 wongera gusaba izindi mbaraga ziraturuka ahandi kugira ngo zize gukavaringa ibice ibisa naho yamaze gufata ubwo rero sisiteme bavuze ngo ikintu turajya dukora nibura turajya dufata agace tukamaremo nibura nk'icyumweru urumva sisiteme bafashe turajya dufata agace nibura tukamaremo nk'icyumweru turi gukora icyo bita kuvurefi turi gusaka basanga uri umusirikare basanga warakoze amanyanga ugenda urimanganya abaturage
bamanze bagushyira ahantu ukwiriye kuburi ibindi bakazakomeza iby'urugamba hanyuma ariko bagasiga bazi yuko aho bavuye umutekano ari safe umeze neza kuko babonye kugenda birukanka kuri wazarendo kuriya babona yuko rimwe na rimwe hari ukuntu babirukaho bagera igihe bamwe bakiruka abandi bagasigara babaye abaturage nanone bigatera ibibazo aho kuri aba basigaye ugasanga abaturage bagiye bari kubihomberamo bitewe n'uko bigize abaturage bagasigara mu giturage. Aha, sina makosa rero reka dukomeze none duhite twinjira ku bijyanye n'imyiteguro y'urugamba ni hano muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo nubwo hariho icyitwa ngo ni CSRF ndetse abashe no kuba yongerwa imyiteguro y'urugamba yo rwose irarimbanije. Nkungu ubu sina makosa bamwe mu bagabo baherutse ku joininga cyangwa se rwose aherutse kugaruka muri M23 amakuru arimo arangeraho nk'uyu mugabo Colonel Kazarama uyu mugabo ugiye kuba ari hano muri za Rucuro dore ko n'ubu ngubu ni hwari Kazarama ari muri Rucuro abaturage hari abantu benshi b'inshuti ze barimo no kujya kumusura buri munsi bakamusura baba abaturage baba basirikare benshi rwose barimo baramusura barimo barahorana buri munsi bakaganira. Uyu mugabo rero sina makosa nawe yatangiye kugenda ari babasore bagomba gufatanya cyangwa se bagomba kuzaba bamugaragiye hariya nka force ziwe donc ngo uko byaba kose bagomba kumuha force agomba kuba ayoboye ariko ku rundi ruhande nawe agomba kwihitiramo abakurere harya bita abakurere abamurindi abayesikoti agomba kwihitiramo mu byukuri ngo burya ngo harawo ngo barimo harango bari basanzwe banaziranye agomba kuba afite umuntu wayisi wiwe uyu mutu wayisi rero bose ni ibintu rwose uyu mugabo ngo ubungo ni ibintu arimo aritaho cyane ariko ku rundi ruhande ngo hari n'abandi basore benshi binjiye muri M23 kubera uyu mugabo Kazarama baje bamukurikiye bahano muri ibi bice bya Zatongo birumvikana muri teritwari ya Masisi ya Rucuro hano muri za Tongo by'umwihariko mu gace bita ngo ni agace bita ngo ni za Kanyangiri rwose binjiye ku bwinshi abasore benshi rwose binjiye ariko abaturage bo muri ibi bice abaturage bo muri ibi bice rwose za hano muri ibi bice basabye M23 ko ngo igomba kubanza igahumba ishitwa FDLR iri hano muri ibi bice kuko ngo FDLR burahara ntabwo irashyiramo iracyarimo rwose ibigenda yihisha mugani wawe harukuntu igenda yihisha mu baturage muri bya bitoki ubwo warugiye kuvuya muri ya mirima y'ubunyobwa yako narahera n'ubunyobwa kuko hari ibice hano muri Masisi M23 yagiye bamaramo neza muri Masisi ho donc aho bitwa ngo bayimazemo FDLR ntayirimo n'abazarendo muri ibyo bice usanga ntabarimo n'abarimo babaribere abaturage byararangiye ariko hano muri za Tongo hano muri za Rucuro usanga ahantu hitwa ni FDLR barabamaze ugasanga yewe n'abaturage barahatuye nta kibazo ariko ugasanga harimo aba FDLR bagiye basigaramo ndakagera rwose ugasanga basigayemo bibere nk'abaturage mu kanya ugasanga cyangwa se bibari muri izo parike mu kandi ka mwanya abaturage bari hari bakaba bahaye amakuru M23 yagira ngiratsimbuye bagahita bacengera bakaza bagakora ibyo barakora barangiza bagasubira hehe bagasubira iyishyamba yego so rero bakavuga bati uko byaba kose hagomba kubaho kuba rwose bagira gutya bagaca inkoni zamba bagafata biriya bice byose bakabikorera amasuku bakavanamo FDLR kugira ngo umuturage asigare afite umutekano usesuye hanyuma rero sina makosa ku bijyanye n'imyiteguro y'urugamba nanone ku rundi ruhande ku ruhande rwa FARDC sina makosa barimo baritegura nubwo rwose urugamba rusa n'urwabananiye ntabwo baracika intege kuko nk'ubu ngubu ndabona minisitiri w'ingabo afite uruzinduko agomba gukora ku munsi wo kuwa mbere tariki 22 urumva uruzinduko agomba kurukora ajya n'ubundi ku bijyanye no gukurikirana ngo bijyanye n'ibikoresho ibihugu rwose mbona birimo biragenda bibaha support cyangwa se bagurisha intwaro
birimo birabagurisha intwaro byarangiza bikagera nyuma bikababwira atari ku rugamba rurakomeye ntiwareba nta magasa fighter nibyo twari turi kuvuga ngo bitewe nuko uru rugamba rumeze bura rimwe na rimwe arije tujye twicara tukabasesengura tukaba turi rugamba rushobora kuba rugiye kugera ku iherezo rugamba rushobora kuba rugiye kurangira ariko nge mbona iyi ntambara M23 ndetse na FARDC ishobora gufata indi myaka imbere gose ishobora none bitewe n'iyi CSRF abagenda bongeramo babe yatimuye muretse murabona rwose hari utuntu tugiye kugenda turinganiza mwe muhagaze hari ukuntu tugiye kwicara tukabyigaho ibibazo byanyu tukare ikuntu mu mwabikemura ndakurahiye iyi ntambara ishobora gufata indi myaka simaze imyaka itatu ishobora gufata nk'indi itanu ntibivuze yuko M23 ahantiri hatazaba hari umutekano uzaba hari pe uzaba uhari ariko nanone ntibivuze yuko ahita aragera ibintu bitazaba bimeze nabi kuko wenda ni urugero ngiye kubahereza ntimukeka ko kuba aha muri Goma nubwo FARDC hari ariko tuzi ibigenda bihabera turasimbukira mwa bya bice bya za Masisi aho wazarendo bari tuzi ibintu bigenda bihakorerwa turasimbukira za Minova ibintu aba imbonera kure ndetse na FARDC bagenda bakora murabizi ngiye no kugarukaho mu kanya rwose no za Minova babwira ibintu byabaye muri rijoro twasimbukira ni iyi Kongo yose muri makeya yaravumwe bivuze iki azayituri ibintu ntago bimeze neza za code komuzi ibintu zirwa bikora M23 nubwo tuvuga ngo izafata izabifashe n'ori kivuye ndibishyizemo imiyaga cyangwa se ibituje imanze yaringaniza ibindi ariko simpamya yuko izicara iri kumva muri zayituri bakomeje kwica abaturage urumva fighter bivuze iki bivuze yuko M23 ubuce bwose izaba yarafashe izaba bufite umutekano ariko se ahita arageraho izicara abakongomani bari gupfa iki nacyo twakibazaho tukibaza ngo se none iyi Kongo kugira ngo izagire umutekano ijana ku ijana yose izi ntara uko ari 2026 zigira umutekano bizatwara M23 imbaraga zingana iki bizayitwara igihe kingana iki iki ni igihugu kinini muri make tubivuge tubisubire ni igihugu kinini cyane ni igihugu kinini kugira ngo cyose uzakizunguruke ukigaruremo amahoro ntabwo ari none nejo ntabwo bisaba umwaka umwe ntabwo bisaba imyaka ibiri bisaba igihe kirekire bizasaba M23 imbaraga z'umurengera kugira ngo nibura ibi bice byose birimo iyi mitwe igenda yica abaturage kuko wenda fighter wenda urugero sibyo nk'ikodeko ni ADF sibyo ni ADF wenda n'urugero ushobora gusanga ari nk'abantu 500 sibyo n'urugero ariko wareba abantu bamaze kwica muri Beni na Ituri ugasanga ni nk'ibihumbi urumva iki kintu ugasanga amaze kwica abantu nk'ibihumbi nka 2 cyangwa 3 nyamara ari umutwe ugizwe nibura n'abantu batarenze 500 nshatse kuvuga iki nshatse kuvuga ko n'abantu bo muri Ituri no bakeneye umutekano igihe nibura abantu bo muri Noro Kivu bazamaze kubona umutekano abo muri Sidi Kivu bazaba bakeneye umutekano abo muri izi ntara zigiye zitandukanye bakeneye umutekano bivuze yuko M23 ntabwo irekeye aho iracyasabwa izindi mbaraga nyinshi cyane kugira ngo iyi mitwe yitwaje intwaro iri muri Kongo nibura ibashe kwihasha kugira ngo iki gihugu cyabo cyangwa se iki gihugu cyacu cyongere kigire umutekano nkuko cyari gisanzwe nibura kiwufite mbere iyi mitwe itaraba gutya kugira ngo nibura M23 nijye yicara ijye yicara ari kuvuga ngo muri Kongo ahantu twicaye nibura nta gace kari kuberamwo impfu za hato na hato bitewe n'inyeshyamba zikarimo ya ubwo rero sina amakosa nuko ibintu bihagaze rwose nta nicyo turi buze kubyongeraho kuko M23 ifite akazi kenshi ko gukora cyane rwose ifite akazi kenshi ko gukora kuko izi nyeshyamba ariko sina amakosa nubundi aba basore nge ntacyo mbona nabashinja M23 kuko nuza kureba ahantu nubundi bayoboye ewa ubu ngo ahantu bafashe kugira ngo bahave bisigara ibintu bigorana cyane nyine fighters nge sindi kubagana nange ndi kubashimira ariyo ndi kuvuga ngo uzasanga ahantu bari hari umutekano ariko se bazicara bari kumva muri Ituri za kodeko ziri kwica abantu bareke kujya gutabara abaturage uko buri ngoma mu biganiro akunze gutanga aravuga ngo twebwe ntaho dukumiriwe ahantu hose hari umukongomani urenganywa umukongomani wicwa nta bintu akicwa nta mpamvu ahantu hari umutekano muke
kwemererwa kwagira kugira ngo tugarure iki amahoro urumva iki kintu ariyo ndi kukubwira ngo nyine M23 nubwo basesenguzi benshi bavuga ngo gufatana no Rukivu bishobora kuba ari iherezo ry'intambara ariko nanone tukire ntitwirengagize yuko izi ntara y'ituri nayo irimo rwose imitwe yitwaje intwaro kandi igenda yica bakongomani none ubwo amakenga zicara avuga ngo navaje no Rukivu niyo ngiye kuyobora none abo muri ituri mupfe aya ni iki ntago byabaga iri bintu ntago babikora none bazavuga ngo turukumva kwa iriya kwa makarika muri Minembwe urumva abanyamurenge bari kugenda barenganwa bicirwa ubusa barenganwa none bazabura kujya gutabara abaturage bazajyayo bivuze iki rero bivuze ko intambara iracyahari rero intambara yo rwose ntahigiye gusa ariko nubwo ntaho igiye ihari ariko navuga ko ku rundi ruhande uziko FARDC haraho bagiye kuzagera baje araho iki gisirikare cyakunguye gisekete agiye kuzagera ntabuzongere kubona nabantu bamufasha ku buru rugamba aga nabaturage utekereza ko South Africa niramuka imanu yabo basirikare bayo kabasubiza mu rugo utekereza ko Tanzania barekaho n'usugira fighter usibye nibura abarundi ndetse na South Africa usanga bashyira imbaraga nyinshi muri iyi ntambara ya Congo ugira ngo buryo ngo Tanzania na Malawi hari imbaraga bashyiramo ntambaraga bashyiramo buryo fighter tujye tuvugisha ukuri n'umuhango wo kuvanga abanyitanzania bari muri Congo abanyamalawi bari muri Congo ariko no barabimenye basigaye bibera nk'abaterete nabirukanse rwose ngo iyo rituritse umurundi abari hejuru cyane bote yamaze kuzibangira ingano ariko nanone nkamwumva rwose ikindi ugomba kumenya nuko uko byaba kose South Africa niramuka ivanyemo hano nivanayo ingabo hano muri Repubulika Demokarasi ya Congo. Ibintu ubwo nabyo bizaba biboneho ntakizongera kugira ute. Ntakizongera kuboherezayo. Kuko bazi ukuntu iya South Africa yabajyanye hariya yishongora igiye nka Terminator. Ariko batubyiraga yuko bazi ko ngo bagiye kurangiza urugamba batubyiraga ko ngo bagiye kumanuka nibura mbese ngo bagiye nibura ukwezi ko kumwe M23 ishobora kubita kibarizwa ku butaka bwa Congo finally byarangije nyine byanze byarangiye byanze so rero nibyo ndimo ndakubwira nti bitewe n'ukuntu uru rugamba rumeze n'uburyo M23 irwanamo ndakurahe nta bihugu bizigera biza gufasha gisekete arabesha nge fighter uzi ikintu ishusho mbibonamo sibyo buri bihugu byose biri muri Afrika tujye tunabireba tunasesengure politiki ya Afrika ibi bihugu bya Afrika iyo bireba M23 burya hafi ya byose nubwo bimwe bitagiye hanze ngo bivuge byicecekera ariko bizi ikintu M23 iri kurwanira kandi ni ikintu gikomeye teracyumvikana gikomeye cyane ikintu M23 ishobora kuvuga Amerika igatega ugutwi ikabumva fight ntabwo ari ikintu kiba cyoroheje ntabwo ari akana M23 ari umutwe ntabwo ari umutwe woroheje ntabwo ari nk'iyi mitwe twumva ngo ni imitwe yitwaje intwaro ariko izo ariyo kugira ute ariyo kubogamira leta gusa abangaba baza arabo kurwanya ubutegetsi bababwira ngo mugire ibyo mukosora niba mwanze kubikosora tugire ute tubikosore ku gahato cyangwa se ku ntamba bivuze iki uyu ni umutwe ushobora kugira icyo uvuga ku ruhando mpuzamahanga noneho ubu ngubu bakawumva bitewe n'iki bitewe n'ibyo urwanira uyu mutwe utandukanye na FDLR urumva iki kintu uyu mutwe utandukanye na Mayimayi nkubura uramutse winjiye muri Mayimayi sibyo wenda ugafata nk'uyu hamuri yakutumba ukamubwira ati ese nk'ubu urwanira iki gusa yakugira ko arwanira iki ninda ubwo se uramutse ufashe urugero nk'uyu kabido twari turi kuvuga ukamubwira ati nk'aho uri kurwanira iki ntacyo urumva akubwira ko ari kurwanira inda ariko ni amafaranga rero uriya ngo aba bazarendo ibyabo ntitubizi ntituzi icyo barwanira nimba barwanira inda urikumva abantu abafite politiki habuye utandukanye abantu ubundi iyi ntambara ubundi fayita arakubwira ngo ikintu cya mbere gikonta no mu mirwanire ni ikintu cya politiki iyo bamaze gutsinwa muri politiki n'urugamba ruba rwakunaniye ibintu byose babyanze M23 kuba kugeza aya magingo aya ikirezisita kurwana na FRDC nanone ni iki tukigarukeho ntimugire ngo nuko FRDC itazi kurwana nuko FRDC abanyantege nke ahubwo nuko mu bijyanye na politiki bayirega ibirego bagasanga mu bijyanye na politiki ihagaze neza urumva iki kintu bayirega mu bijyanye no kuba ngari imitwe y'iterabwoba
bakabaza atese umutwe w'iterabwoba ucyura impunzi. Urumva iki kintu? Bivuze iki? Bamaze gutegura politike yabo ku buryo kireta ahantu hose ishaka kubategera mu ishaka kwagusha mu mutego basanga yaramaze kuharenga yarabagaye yaramaze kuhafunga neza yaramaximije bigatuma leta nayo yitwa inyantege nke mu ruhando rw'umuzamahanga. Hari umutaramo wari urimo aravuga hari umutaramo twahoze tuganira harimo aravuga ati nyamara iyi ntambara nubwo bavuga ngo M23 ifashwa ngo nibihugu nk'u Rwanda bihugu nka Uganda avuze ambwira atereka nkubwire fight ati buriye ubona u Rwanda ingengo y'imari y'igisirikare rufite ingengo y'imari igihugu cy'u Rwanda gikoresha mu gisirikare ndetse n'umubare w'abasirikare gifite ubona koko u Rwanda rwarezista rwajya hariya muri Kongo rukarwana na Kongo ifite abasirikare ibihumbi n'ibihumbi inakoresha ingengo y'imari ha ingana kuriye bigashoboka mbo icyo gihe nta musirikare ngubwo waba usiga n'amafaranga yonyine u Rwanda rukoresha mu ngengo y'imari y'igisirikare ruramutse ruvuze ngo rugiye hariye sinzi niba noneho na mu gitondo rwose twaba tukibona nibyo twirira inzara yaba yatunogonoye pe oya fighter nge ikintu ndiho ni iki ngiki noneho wareba na Tanzania na Kenya n'abagande reka iki kintu manze ngisesengure nabo buriya ingengo y'imari bakoresha buriya Kongo niyo nico gihugu gikoresha ingengo y'imari ikakaye noneho washiramo n'ibihugu bibafasha wabishyiramo ugasanga noneho bakoresha amafaranga menshi cyane kuvuga ngo u Rwanda ngo ruriyo na Uganda giriyo nukuvuga ngo nkurikije igihe intambara imaze sirema iyo u Rwanda ruza kuba ruri gufasha Kongo na M23 nubundi ntaho yari kuba yagera iba yaratsinzwe urugamba rwose kuko oya nge ntago twabyumvikanaho kimwe reka nge ndimo ndatanga ubusobanuro nawe uratanga ubwawe nge impamvu urimo ndatanga ubusobanuro ndahera ku ngengo y'imari urumva ngahera no kuri effective y'umubare w'abasirikare Kongo ifite abasirikare benshi cyane ibi ndanabihuza na wa na za raporo za Roni z'impuguke za Roni zirutse gutanga ziva ngo hari ibihumbi bine ibihumbi bine ni abasirikare bake cyane tugendeye ku basirikare iki gihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo cyonyine ubwacyo gifite tutanarebye ku bindi bihugu byaje washyiraho na bya bitatu byavuye ugasanga ibihumbi birindwi byonyine ugasanga ibyo bintu ntibishoboka wena ndabizugiye kuza kudefanda uvuga uti kubijyanye n'ibikoresho ati wibuke ko 23 hari ibikoresho igifata ikabya kafari dese nabyo ni bita byinjira mu bikoresho bakoresha bityo bakagira effective cyangwa akagira amura iri ku rwego rwo hejuru cyangwa se kagenda yiyongera ariko reka nkubwire ko abasirikare bakenera kurya hari basic hari icyo bita ibyibanze bakenera ibirimo uniformo ubona ukuntu M23 wabifunze sina makosa inkweto barahindagura nta musirikare M23 ushobora kubona inkweto ye irimo sudire nta murwanyi wa M23 ushobora kubona ngo ubone inkweto butindwa ndavuga bano bambara inkweto za butini igitsi cyahengamye inkweto yahengamye igitsi cyangwa yarumye kubera kuri siraje urakoze cyane nta musirikare M23 ushobora kubona yambaye uniform amezi atanu yaramucukiyeho rwose waragira ngo wagira ngo inkuba yayisobyeho ukambwira wo ngo iki gisirikare ngo gifashwa ni ubundi nuko ibintu bazatanaje bisesengura sero M23 ifite abantu bayiri inyuma ndetse banakomeye cyane cyane ku rwego rwo hejuru uzi icyo nashakaga kuvuga icyo nashakaga kuvuga ngiki buriya iyi Sadeke yaje gufasha ngo leta Kinshasa hano muri Congo yagiye muri Mozambique kwirukana ziranyeshyamba zabaga hari za Cabo Delgado urumva barananirwa urumva iki kintu bageze ngo bazirukeho birabananira ariko ingabo z'u Rwanda zigezeyo zabirutseho urumva iki kintu zabirutseho nshatse kuvuga iki nshatse kuvuga yo bisa ngo u Rwanda kugeza amagingo rugiye gufasha M23 ubuganda bugatezamo ngo bugiye gufasha M23 ubu Kongo iba yaramaze gufatwa urumva iki kintu Kongo iba yaramaze gufatwa bivuze iki
tuzi ko nubwo leta ya Kinshasa ifite igisirikare ikandetse igashora na byinshi fight iki kintu cyumve ishora byinshi nyamara aho ibishora ni hehe ni nkuko afata imbuto y'ibirayi nziza urumva ariko wajya kuyimena ukayimena mu kibara ese watekereza yuko uzasarura cyate kuvuga iki na leta ya Kinshasa isohora amafaranga menshi igura intwaro igirute igura ibikoresho ariko sibyo bikoresho ibihereza abandi ayo mafaranga iko isohora iyasohora mu buhe buryo ayo mafaranga akora iki urumva fighter nge rero kuba bavuga ngo urwanda rufasha M23 na Uganda abonje ikibazo ngiki aho nyibona urumva kuki muzi yuko abafasha kandi muzi ko mu barusha igisirikare muzi ko mu barusha ingengo y'imari kuki ntacyo mukora nk'abantu babari hejo urumva iki nacyo wakibaza nge nkavuga ati ku ruhande rwanjye nge nk'umusesenguzi uburyo mbibona urwanda ruramutse ruvuze ngo tugiye gufasha M23 uganda ikavuga ati tugiye gufasha M23 ibihugu uko ari bibiri karamuka bivuze ngo dushyire hamwe dufashe M23 M23 ejo cyangwa ejo bundi twaza turi kuvuga ibindi bitandukanye n'ibi turi kuvuga kuko iki iyi Kongo Kinshasa kuyifata byasaba yuko kwaba nko guhuma no guhumura kuko tumaze kubona intege nkeya za FRDC niba M23 kugeza amaginga ya iri gufata ibice byinshi cyane muri iyi Kivu y'Amajyaruguru akaba nta na gace na kamwe bataramburwa nyamara ari M23 ari abakongomani gusa ibaze none nawe ntugendere wenda kuri ya magambo ya Kurayije umuvugizi w'igisirikare ati turamutse turugezemo urugamba wabona ari ibi bibaye ibindi none se sina makosa yahinduka nyine ibindi yereka mu bwiza ukuri bakubwira ko ubundi igisirikare cyose usanga ari kimwe buri igisirikare ngo bigishe igisirikare kimwe ku isi hose ahubwo imbaraga cyangwa se effective nini umubare munini w'abasirikare ndetse n'ibikoresho muri gukoresha nicyo kintu buriya gituma utsinda urugamba ndetse noneho hakaba hana kuyongeraho nicyo ugira ute nicyo urimo urarwana oya winyobye ugiye kumyanga ifunze abakongomani bahabwa igitona rya abanyamerika batanga none se byose si igisirikare niko niko bimeze niba bakwigisha gusenya imbunda ntabwo bo bazakwigisha kuyisenya mu bundi buryo ni ukuyisenya muri bwa buryo n'ubundi babandi bize abakunzi bacu baratubwiye icyo njye ndimo ndakuvuga ni ukuri pe ngihagaze uburyo abo bazarendo bigisha igisirikare niko abarusiya bigishwa igisirikare nuko nguko nubaho niba ari ugusenya imbunda babigisha bose uko babigishije gusenya imbunda nuko nguko noza gusenya imbunda ni igisirikare usibye wenda bya bindi babongeramo warije nange naba mbizi ndi umusevire ntabwo ni imbunda ntiwabisha uri njyewe wenda utwonzi njyewe rwose ntiwanatumenya oya ndi kukubwira nasi ari umusirikare ntabwo ndi umusirikare nuko urangira twatumenyeye natumenyeye ko ari ubushakashatsi nuko nyine cyangwa ngo birebeye kuri YouTube so rero cyo cyatse kugira fight ibintu nge wenda ntabwo ndi guhinyura wowe cyangwa se ngo nkugishe impaka ariko uburyo mbibona ni gute usanga hari igisirikare cyubakitse ugasanga kiradanangi yaba muri guhera A jusqu'à Z ugasanga ni igisirikare gifunze angle zose zifunze urumva hari akantu ndakwereka na wenda aka ka video bari kwerekana abasirikare ba Kenya bakerekana mu Rwanda bakerekana aba Uganda urumva ariko bagera kwa Kongo turejye mu mirwanire dusanga ari abanyantegenye urumva ubwo rero twanareba imitoreze yabo nge nkayikemanga nkavuga tese koko niba imitoreze ari imwe imitoreze M23 akaba ariyo ya FRDC akaba ariyo y'u Rwanda akaba ariyo ya Kenya akaba ariyo y'Uburusiya akaba ariyo ya Amerika niki FRDC twavuga izira ku buryo nibura idashobora no kwigarurira n'agace na kamwe niba wumva yuko imyitozo ibiri kuri revo imwe none se uwibuka ko na za FDR zakanyeho zabatoje abamiriseneri bakaza bakabatoza yewe na South Africa nabo bagiye uko babahaye imyitozo buriya nyine nibyo nkubwira abo bahanganye nabo banza umenye mu byo nakubwiye harimo n'icyo abantu barwanira ubwabo banza banyutse se M23 abangaba bari kurwana bose ni iki barusha ibarusha kuvuga ngo ese turwanira iki none se reka nze nkubaze bura watozwa na FDR ukavuga ngo ufite kamugisha sera bakoreka dusose
Mwakoze kubana natwe rero bakunze Jeune Official tuze gusubira muri update mu masaha nyuma ya saa sita. Rero ubwo mugubwe neza like na share ni ingenzi. Wakoze cyane sinamakosa. Wakoze cyane fighter. Asante sana. Ciao.